ndabona ibintu by'uburwayi mu maguru yawe birahari eh birahari ndabona ibintu bigenda mu mubiri wawe birahari mbega urashaka gukira ndashaka gukira urashaka gukira ndashaka gukira shila ami wana seke trebos mama uyu mwanya tuvugana imana irambwiye ngo ari n'abana bawe satani yari yarafashe umugisha wawe cyane nyagatare nyagatare waturutse nyagatare karangazi nyagatare karangazi mama ndimo kuza kureba umwana w'umukobwa wawe wubatse urugo ruramunanira yashatse urwa mbere rurasenyuka nibyo ashaka urwa kabiri rurasenyuka nibyo ashaka urwa gatatu rurasenyuka nibyo n'urwa kane rumeze nk'ibyarangiye kuko bamaze gutwara ubwenge bwe bamugira ngo musazi uko tuvugana imana ya isirayeli irabwe ngo ikuye imikosi yose k'uyu mwana wawe kwavuze ngo haleluya imana ya isirayeli ivuganye nanjye irambwira ngo guhera igitariki ku musozi uriho wari uri igitaramo mama barakuroga bagahindukira ngo uri umurozi ariko umuntu uri kuvuga akantu ngo tumufashe arihe nawe tumufashe haguruka nawe tugufashe guma aho ngaho wowe mama guhera nona kugeza mu maguru yawe byari byaranze no mu mutwe byari birimo no mu maso tambuka tambuka kuramo inkweto zawe Agostine ninde Agostine Agostine mu muryango eh arahari nawe wenda gupfa ni data eh? Wacu eh ni data wacu nawe wenda gupfa arahari yikabuga imana ivuganye nanjye irambwira ngo igihe cyo guhera mu bukene kivuyemo kandi mu bantu bagiye gutunga inzu yabo nk'uyu mujyi imana iguhayemo inzu yabo mana ushimwe kabiri imana irambwiye ngo waciye mu buzima bukakaye n'ubwo ukibuhagazemo uyu mwanya tuvugana mbonye imana ihindura amateka duregite haleluya da imana ya isirayeli irambwira ngo mubandi ifashije mu gutabara nawe iragutabaye mu izina rya yesu wari uzi ko bakuruze nawe wari ubyiyizeho uzi ko no kuba utarapfuye ari imana yarambuye akaboko ndabizi mu bantu baba barapfuye imva yaramazeho ibyatsi urimo
kuko biri se process ababyeyi bawe bombi barapfuye bombi umuntu ndoga niwe wabishe ye umuntu ndoga niwe wabishe umuntu ukuroga niwe wabishe yego ndimo kuza kureba umuntu mwareze muzani wanyu yego mumureze kuzi wanyu abona ufite feva yo gukundwa mukugira feva yo gukundwa na warahindukira aruga ubuzima bwawe ko biri niko bimeze kuko ndaza kureba ubuzima bwa MTN MTN koragi wakoraga muri MTN ndabona nabwo waragwanyijwe na bene wanyu bakwirukana mu kazi niko bimeze kabiri ene fiborias bari baramaze kwanzura kugomba kuzapfuta rongowe ariko ndanzura kugomba gukira ukarongogwa amen werebosa katara babosi ubuzima bwa barabutwaye wicara urwaye ibintu rusamayobera mu buzima bwawe cyane ntabwo njya mba muzima no kuba nabashije kwicara nta mahirwe ndi maranja maze imyaka 11 nibwo bwa mbere nahagaruka mu rusengero bashaka kunyica buri ndabona abantu babiri uze kubyumva kundusha kuko ndabona arabo mu rugo rwanyu turavukana rwose kuko ndabona aribo bagambanye baza kugukura mu kazi bakuroga cyane bafatira ku buryo wagapfuye ubu bagufata ng'umusazi wabuze ubwenge yego imana ya Isirayeli ngorera irambwiye ngo igarutse kugutera inyamishwizi n'ubwenge bwakugiye wicara gubabaye kubw'ubuzima amarozi yose yari ari mu mubiri wawe imana yaku ugera mu buriri ukumva ibintu biguhamagara guhera uyu mwanya urajyamo prosecutorias kukimana nambye ngira gukishije imaze no kugukiza iguhaye urugo ruzima imana ivuganye nanje ngo ico waje gushaka bari kurwanya imana iragikora kukimana nambye ngishe kugwereza ubuzima butari mu mubabaro wavuze ngo haleluya warara gutajyamye nawe ndara ntaryamye nago senzira kuko ubuzima bwawe barabutwaye kandi uriho utakabaye uriho papa kandi ukugirira nabi yari umuntu wawe guhera uyu mwanya bashatse kugira ngo bice ibitekerezo bwawe baguhindura umuntu utara ku muhanda kuko amashashi barayaciye imana nambwiye ngo hari agacupa bari baragupfundikiriyemo kapresol mbonye aka gacupa imana igafungura irambwira ngo ikaruye ubuzima bw'umubiri wawe impamvu wasuzugurwa kugatukwa nuko bari baramaze gucurika ibitekerezo by'uko wibesha kuko wari ufite ubushobozi ubushobozi buragenda bwose namaze umwaka wose ndwaye niba mu buriri n'ubu ndanjye dore ntingana hano hose n'indanjye ntingana burya hano harasumbanye gutyo hano harasumbanye hano ni ndo eskari byo agari ntabwo bimeze namaze umwaka mba mu nzu narapfuye n'imodoka byanjye n'ibyo byose barabigurisha turabura amaboko vuga ngo haleluya haleluya
Jerufi haleluya. Manura amaboko yawe. Rumva bitabaye hamwe ngomva nawe harimo kuza rumva ko biri kuba kimwe none eh biri kuba kimwe kandi yo akoraga mu bari mu rugo icara byarangiye ntabwo gipfuye uwo kuba icara imana yagutabaye twavuze ngo haleluya mama imana irambira ngo ni imana umubabaro wari ufite igikomere ku mutima wawe imana irambwira ngo guhera isa ntabwo ari wowe uremewe amarira mwayiriya nzu imana irambwiye ngo guhera uyu mwanya uko wicaye mwayirandebe ugatuza ugahangayika kubwo ikibazo wazanye imana irambwiye ngo nduratahana aya marira mu rugo rwawe kuko imana irambwiye ngo izanye agakiza mu rugo rwawe kandi izanye no gushyira hamwe kabiri imana irambwira ngo ingwara wari ufite mu buzima bwawe imana yamaze kuyigukiza kandi imana yavuganye nanjye irambwira ngo ndacu kibaye ubuzima bwawe bwari bwarangiye imiti yawe yari iri isengesho indwara igahagarara waseribos ndagushimye yesu haleluya mama wabasaje imana uri kwibaza ngo wemeye kumva imana ntabwo yemeye kumva banye umuntu w'inshuti yawe bamuhereza 20,000 baravuga ngo uriya muntu murahuza icyo umuguriye cyose yagifata bakurogeye muri fanda yo kunywa maze igihe ndwaye nivuze ahantu hose niyo wari kuzaja na heshi ufite ikintu kiza kigacura mu mubiri wawe munda kigacura ukagirana umwana waja ku bitaro bakabura umwana ndabyumva kigiye kuvamo mu izina rya Yesu Kristo umaze igihe urara ng'umuntu uri kubise mutwite byaranze cyaruje mu munezero n'umugabo byarangiye ongera urebe hano mama wari uwawe aguruka wari uzi ko uyu mwana wawe bashakaga kasara nabonaga bamuteje umutwe udakira mu kumuteza umutwe udakira mbona bafashe indozi enye bazishyira ahantu hameze nk'agafu mbona ubwongo burayutse arasaza imana irambwira ngo yaje imbere y'imana ndabisaza uzagwaza mu rugo rwawe nabonaga babikorera kuki nabonaga inyandiko yiyandikiye y'ikayi ariyo babikorera ku rupapuro bakamuroga bakurikije inyandiko y'ibyo yandika imana ivugana nanjye ngo n'amahirwe ye bari barayafunze ntabwo bifuzaga ineza n'iterambere ry'umwana wawe guhera uyu mwanya tuvuganye inyenyeri yo gutabagwa yamaze guca amen ariko inyenyeri yamaze kugira gute wavuze ngo haleluya atokorwa n'amaso
gutoko kwa amaso na guri none si byo bitandukane nibyo ndi kukubwira gutokoka amaso ni byuzima bwe ni nyandiko ye batwa ko yanditse na kintu kiza bifuza ko yavamo icari gi ari kwa rukusaza ubuzima bwe ariko guhera itariki mu bantu bagiye kwinjira no mu kazi ukagituro riturutse kuri we ugajya ukambarira ibaye umwana kwambitse ugasubizwa mu bye ni Imana itabaye kuko Imana yarabwiye ngo ubwo imaze gukubira umubisha agomba kuja mu kazi gabane nawe gatabagwa ngaba icari Imana yamaze gutaba twavuze ngo haleluya Gana Yesu asifiwe. Amen. Twavuze ngo haleluya. Imana ya Israeli ivuganye nanjye. Amen. Wigira ubwoba. Imana ya Israeli ivuganye nanjye. Irambwira ngo ntabwo igisebo kibereye ubuzima bwawe. Amen. Aho kuberewe no kuba ku rugo abantu bakabimenya. Amen. Nabona gufashe ku idarapo cy'igihugu uri musinya urahira. Imana irambwira ngo igiye kukubakira abanzi babamenye ko wubatse kandi ijuru ntabwo riranogosya ku bw'amagambo abantu bavuga ku buzima bwawe Imana abwiye ngo hari ibyicishije bugufiya nawe ibyawe bikaja mu buryo gatatu Imana abwiye ngo waragwanyije bihagije ariko ubwo wageze mu nzu y'Imana yatabaye kandi gwerisa amahirwe yawe yari yarasanzwe ndabugisha bifuzaga ko waramba ku buzima bwa witegure kubara inote zaje kuri ho twavuze ngo haleluya twavuze ngo haleluya aguruka aguruka wowe papa welcome guhera uyu mwanya tuvuganya guhera uyu mwanya tuvuganya Imana irambwiye ngo ideni ryose riri ku buzima bwawe Imana yagishuye haleluya haleluya kandi guhera igitariki ubukene bakururaga ku buzima bwawe Imana yamaze kubutesha agaciro Imana irambwiye ngo ndarugamba ruzagutsinda wageze imbere y'iyabitsinze Imana irambwiye ngo n'uwakurogaga agiye kumwara kuko Imana yarangije gutanga ubuzima n'amahoro bavuze ngo haleluya